sura risosa ukuri mana itajibe. Deissy family forever and ever, amen. Guys, rero ko mutuwa nuko nguko uko mutuwa nuko muri kubona nyine twifunze sibyo. Guys, twa tugiye kujya ahantu imvura ihita ibyidumbukizamo bita bipfa. Irahise ariko ntago tubyizera, ntago turabyizera. Twese. Guys, rero twa tuvuze ati mu gihe dutegereje ko imvura ihita neza tube tubashyushye. Tugiye kuririmba, tugiye kuririmba kuri stage, tugiye kumera nk'aho turi kuririmba kuri stage. Turebe ushobe urushundi kuririmba kuri stage. Bea njye nange ndurushundi. Madamu. Ndakurusha, urabyemeye? Ubushize si wanjye. Ubushize twarayiririmbye. Ni hafi ya nabyo. Nanjye ni hafi ya nabyo. Kuki utizera? Nuko mbizi nyine reka kwemera nubwo twa ok ndahera kwe ninde ubanza ni wowe urabe ni wowe ugiye kubanza ni wowe ubanza oya ubushize ninjye wabanje ni wowe ugiye kubanza banza bakubone ndahera kwe ndirimbo ra ngiriyo mera hobe ushaka kuririmba niyo mu gitabo ntayo oya niyo mu gitabo se ndaririmba iyi urisha oya ndashaka iyo kuramya no guhimbaza ndaririmbe bembwira sibyo wambwe nta ndirimbo niyo muzi mu kanya nari ndi kuririmba ni iyihe aya ni iyihe twaraje musenyeri gusa tari ni mubi murebe ndayibagiwe ni ukuri naye bage ubwo ririmba indi nyine yimbwire ririmba indi bakubone bakubone nayimbwire nayo yimbwire rero ko ntayiririmba mese ko turi mu irushanwa ubu twageze mu irushanwa muratubwira mbe nandi mbo nimwe muratubwira mbe marushanwa tuyereke kuko tubuze indirimbo rero tubigenze kandi turabizera oya Wow, iyo twari turi kuririmba mu kanya nyine yimbwire kubaha imana ni wari wiririmba ngewe ntago nyizi njye ntayo nshaka kuririmba ndashaka ryirana kuririmba ya ambasadazi ibyo unyuramo biruhije ngagenda ok bakubone ibyo unyuramo biruhije nshuti n'iby'igihe gitoya n'ibihoraho wimvangira be ni njyewe ndi kuri stage wimvangira nari njye mu mwuka oya ndeka nanjye sinzi kukuvangira ibyo unyuramo biruhije nshuti n'iby'igihe gitoya ntibihoraho ntibigatume uteshuka ngo ureke imana idahemuka jya uyizera yasezeranye kuzabana nawe no mu bihe nk'ibi biruhije nubwo isezerano ryayo risa nk'aho ritinda ntabwo rizahera
Ibyunyuramo biruhije shuti n'iby'igihe gitoya n'ibihoraho n'ibigatume uteshuka ngo ureke imana mani idahemuka jya uyizera Ndima neza. Mhm. Okay, mara ramfashe. Ah, shawi mushwarirwa mu. Sumba, reka mufate na gari gudi. Oya. Ateze ya gusabye. Aha da mutwaye. Be waririmye. Nje uraririmbishije n'utaririmba. Nese sina gufashe. Wa muretse sidaye da gufashe. Okay. Ajye batangira gute muri kuri stage. Tangira gute. Ano wigeze ubivuga n'umuhanzi. Ntabyo kwivuga abaririmba n'abikora. Ese barakuze. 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 Baranzi nyine. Maze je kuri stage. Nimbra yese tite tumaze. Wasezeranije. Nari nyugushije hasi bebe ngukubahe okay nari ntari okay ti kamufate bwo wamwihoreye se gukoza iki ari kuvuga bane we bari nje taravuga ndamba bari yako kukareka gutuma bebe ko mwana oya bibi reka mufate Njewe nago njena byeme Njewe nago naje kora yari yanje n'amore Okay twagiye ngaje ndaje Mori we mushwa Genda kubanga Mori nje nago nabyemera ko muri ndimba nako nanyi bagutire turi nago bishoboka Great seri ngaje cyane kubanga Abe ko nguko nese gute umuntu ajya kuri stage afite umwana Guys njewe no bibaho Njewe ni kora yanje n'amore Mori nago ibyo bishoboka niba baza kuza kwizazana mugufashe njye utari kuri be uranije kandi uranije kandi n'amwe twagiye aka tudiye mise no nari ameze fresh ririmba nari bi muri wewe umbyira kibazo okay manje urakuse kuko njye kuri mfite n'umwana guys mu museke ngakire okay wandi sa nkuye yaragutwaye wewe yari kugira arere njye se ko nari namwihoreye guys Nakomori. Ah, isso não é nosso. Sim, ok. Twagiye. Aí, go. Imana. Nisso a luz de kuririmba pesa. Ah, por onde ó? Urutangiye kuririmba muri. Azo bari. Kanga ririmba garire. Urukundo namwe muduka yayo Urikumva. Imana iri mu ruhande rwawe mutima wanje nugira ubwoba Juhora witegure Jushakashaka ibyo mwama kunda azabana nawe Nokuri wa muzi
aza kwambika ikamba Imana iri mu ruhande rwawe mutima wanjye ntugire ubwoba Juhora witeguye Jyo shaka shaka ibyo umwami akunda azabana nawe No kuri wa munsi aza kwambika ikamba Amen Mbanjye ndirimbe se ngambwire Jyo shaka akira genda wongere bakubone Tugende turirimbe turi kumwe kubahina kuracyo Kubaha Imana Nasikaririmba muhungu Kubaha Imana Kubaha Imana Nibwo bwenge Kandi kuva Mutani ko kujijuka Icyubahiro Tugendana Abana risumba byose Korerimana N'umwete wose yo Iherezo Dawe rizaba gisa N'ukuri mana yacu Niyo yakwizerwa Kandi niyo yonyine yo kwiringirwa Twaje kumenya ko Imana yakureka Ukababara kandi gukunda N'ukuri Imana yacu Niyo yakwizerwa kandi niyo yonyine yo kwiringirwa Naje kumenya ko Imana yakureka ukababara kandi gukunda Yo bidya mushizeho odose Guys tumwe muri note ako turabiste byageje Oya yaje kuri bara no nta nikirina kimwe na kimwe cyo gushuragira Yirimbye nabi Yego se Nabi Nari binyine Ndari binyine kubona Ndende Guys, make it turetera aha ngaha dore imvura yese kugiye muri gahunda zacu turabakunda cyane. Nuko twari tubonye imvura igiye gutuma dusinzira kandi tutagiye aho twari tugiye turi muri gahunda twari tugiyemo. Guys, turabakunda cyane. Turetera aha ngaha. Bye!